Ngegera. Afite ubundi iyo ubundi byageze kugira ngo ugere ungera ku mugore wagiye kujya kubaga. Iyo uza kuba umugabo we hano, ntabwo baba umugabo wose amabyi w'umugabo ngewe wamuhera imbere wawe ni nkawe ibyo ngibyo buri. Ko muri kugenda mutongana? Wose uri kutubaza. Uri kutubaza iki? Tubura turi gutonganya umugore wawe. Oya, we no kumutonganya nta kibazo, ariko mudasakurije abandi baturage. Ariko ntabwo twabishakaga pe, ariko nyine tugiye kwisura niba tutamutonganya gase. None ubwo ngubwo uragira ngo twe tujye tuza gutonganya umugore wawe cyangwa uriya mwana wawe aba ari kumwe n'umugore wawe? Mwese muzibe ubundi muri. None se turaziba tuzibikwa n'iki? Ntabwo ushaka abantu basakuriza abaturage banjye mw'uyu mudugudu. Ndabyumva neza, ariko nyine ntabwo None se tugomba- umuntu uri kudufata twakuze? Yego da. Oya, Natwe mushobora twagusubira kuko ntuzi nta mugore wawe muri kumwe ra. Aha. Aha si urwumwe. Niba yagutwara umugore mwana. Yamutwaye ubwo se ko yamutwaye, ubwo wari ufite aho ngaho. Ndore idage kabisa. Njyewe erega ntabwo njya nkundana n'inzobe mwana. Ubu naba n'inzobe nkanjye nkajya kuzana umugore w'inzobe wakene? Anyumvira. Uriya bansebye abantu. Ubwo se ibaze tubyaye umwana akamwita nyamweru. Ubwo se Ntabwo ibyo byahura mwana, ntabwo. Ubwo muri make y'uba ushaka umwana bita twariruka. Igikara kigahura n'inzobe bakabyara imvange, niko biba bimeze ubundi. Wowe igenda uri idage wakino, uri idage. Yewe, n'ubundi reka nkwihorere. Ubu se ubu reka nkubwire ngo nukundi ngo inzobe haryara urabura kuzikunda ngo nawe ikuvangire, si ubwo koko? Reka reka mani, iyo ushatse inzobe mubyara nyamweru wakino. Njye nanakora buryo ujya umenya ibintu. Aha, Nusubira kuzana umugore uzazana umugore genda w'isonga. Ubwo waba uri kunyemera none se ubwo wavuze ko mwapfuye? Cyangwa yaguhunze kubera kunuka igikara. Sha, ushobora kuba unuka igikara wa mugabo, ntabwo uri shyashya kabisa. Gusa kura Ntabwo uri shyashya. nasebeje uzabaze mana ubundi twebwe. Ugusebya gusa saho. Uzabaze ahubwo nkawe. Ahubwo urafura, kambanze nkubaze icyo kintu, urafura? Njyewe njye wa mbere ahubwo. Baba we, ca Banza genda uri urebe idage ndagaye. kabisa. Genda rebera imyenda aba yambaye, uba wambonye ariko. Eee, uri no ku cyangwe da. Nkunze kubyemera. Nicyo cyatumye aguhunga se? Umva sha, nawe urasetsa. Sha, nubwo uri kumbeshya ngo umugore wawe ngo wamutaye ari ukubera inzobe, hashobora kuba hari iyindi mpamvu. Wagiye ureka wakine. Itonde mwebwe, ko muri gusakuriza abaturage? Si iki Byagenze gute? Si iki? Oya, ni iki ngiki. Ni iki ngiki mani? Ubu nicyo Muze. cyane. Se mani, waretse kumbeshya? Muze mu bandi namwe, dore niyo yaho. Hanyuma wowe ushinzwe iki kuri kungurura? Ngende mudugudu. Uri mudugudu? Imyenda yakwerekana ko uri mudugudu, wasanga uri na mayibobo ahubwo. Ngewe mfite itegeko. Ni umunyamategeko. Ubwo rero ntabwo mugomba kugenda musakuriza abaturage uko mwiboneye. Wabyishe Muze kare. mu bandi. Wabyishe kare, uri umunyamategeko gute? Ubundi ninde uri guteza urusaku muri mwe? Si wowe twajyanaga ku muzigo ejo bundi? Wowe ubaye umuyobozi Byihorere, ninde uri guteza urusaku muri mwe? Dore ni Uyu uyu se. nguyu. Si ni iki ngiki? Urambeshyera, ariko urimo urambeshyera, si wowe wacishije n'iyi nzu? Mujye mu bandi. Ibimara. Iki ni cyo cyari wari umugore wanjye. Dore sha, dore wa cya kiranga. Tayari barabishe.